ni ubasha kudukura mu bihe nk'ibi. Nausana Yesu, najya nanirwa. Oh, najya nanirwa, najya nanirwa, najya nanirwa, najya nanirwa. Nongeye kuguha ikaze wowe udukurikiye, nkushimira we tubona umunsi ku wundi. Imana yo mu ijuru ikumpera umugisha. Ni Jackie Flower muri kumwe nk'uko bisanzwe. Uyu munsi none rero twagiriye umugisha udasanzwe wo kubana n'umukozi w'Imana ukomeye, umuramyi ndetse umuhanga cyane. Rero reka ndiye kubatera amatsiko, mbanze muhe ikaze atangira twibwira. Tubahaye ikaze. Murakoze cyane Jackie. Mumeze neza? Turashima Imana. Watangira wibwira abantu bakurikiye Shilo TV. Amazina yanjye nitwa Kalisa Kenneth, nk'abandi umunyarwanda. Ndi umwana w'Imana kandi ubikunze. Nkora umurimo w'uburirimbyi muri church ndetse nkanabikora nk'umwuga, ndigisha kuririmba. Umva ari ibyo kereka muhiye charge. Nteranira mu itorero rya Jubilee Revival Assembly. Wow, kwa Pastor Julien Kamanda. Stanley and Julien. Kenneth, tuguhaye ikaze cyane. Murakoze cyane. Reka dutangire twiragize Imana kugira ngo Imana ibane natwe muri gahunda zose tugiye kuba turi kumwe ahangaha. Uwiteka Mana nziza, twongeye kugushima, twongeye kuguhimbaza, tuguhaye icyubahiro kuko niwe wenyine ugikwiye. Umwanya nk'uyu, amasaha nk'aya, weme ko Kenneth tubana muri studio zacu, tuguhaye icyubahiro kuko nta kiba kigutunguye we nk'Imana. Ngakomeza ubane natwe, umwanya tugiye kumara imbere yawe, ubane natwe, mwuka wera abari umanuka ganze, kandi abari utubara muri byose, icyubahiro n'ishimwe n'ibyawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Kenneth, umeze neza mu buzima busanzwe? Meze neza pe. Covid we ntabwo ntagira nkoraho. Ntagira gukora wese akomeza kuri turabana b'Imana turarinzwe cyane. Hari abantu benshi bazi Kenneth mu buzima busanzwe nk'umunyempano nk'uko yatubwiye n'umwarimu, ariko afite n'indi mpano bira bintu bagira gutya byitwa gute? Music direction, kuyobora dirija. Wenda tureke izindi kwa tubwiye urumwarimu, ese ziriya mpano zo tujya tubona hari ibitambo abantu benshi bagiye bakurikiramo bya Afreo n'andi ma konseri atandukanye, ziriya mpano ubundi zaje gute, ubundi za gutya? Buriya music direction ni ikintu cya kiri mu maraso y'umuntu, ni ikintu umuntu avukana nk'uko indi mpano yose umuntu ayivukana. Ariko noneho bikagenda biba develope uko ugenda uhura n'abantu babihugukiye, bakagenda kwigisha, bigenda byaguka kurushaho, ugenda ubona ishusho yayo yabyo mu buryo bwagutse, uko ugenda uhura n'abandi bagucalenjinga. Ariko ni ikintu cy'umuntu avukana, so ni ibintu ibintu nakuze nisanga moto kuva nkiri umwana ndi muri Sunday school. Narabikundaga cyane nkisanga aho buri gihe buriya nkisanga ndimo ndayobora abandi uri kugira gutya. Kuririmba se byo byaje gute? Nabyo warabikunda? Kuririmba ni ibintu nakuranye. Natangiye kuririmba mfite imyaka ine. Imyaka ine uri umubebe? Natangiye kuririmba mfite imyaka ine muri church kugeza na n'ubu. Wenda se mu rugo hari umuntu wabikoraga bigatuma ubikunda? Uri umwana burya iyo mwana ari muto w'imyaka ine noneho akurikira cyane cyane kinabona n'umuntu ibintu muri famiye, hari umuntu wabarigira abikoramo? Iwacu barabaririmbyi ariko njyewe mu gukura kwanjye ntabwo nakuze mbabona bose baririmba, kuko bite na situation zagiye za mafamiye abantu bagatandukana n'iki. Igihe njyewe nabaniye nabo cyakora abaririmbaga abavandimwe nkanjye bararirimbaga, baza kubireka ariko bararirimbaga. Ariko mbere na mama yararirimbaga no muri secondaire ambwiye ko ajya aririmba. Uvuka mu muryango w'abana abavandimwe bari muri bangahe? Wenda turi bane abahungu babiri n'aba
amayabyaye neza cyane. Kenneth nuko twabwiye twagira umugisha wo kubana nawe, ni umuhanga cyane. Burya abantu bigisha umuntu kugira ngo afate charge yo kwigisha, nuko nawe hari ubundi bumenyi bundi abafite. Ese hari amashuri waba waranyuzemo wenda kugira ngo ugire experience yo kumva wasangiza abandi bya bintu wakuye muri amashuri? Nta shuri ri specific naciyemo. Icyakora na ari ama training nagiye nkora bari online, nkabona abantu banyigisha ndetse ninaha hariho n'ukuntu umuntu akwikundira bitewe n'uko afite ubumenyi akabuguhereza n'ibitabo kuntu donc kaguhereza structure yabyo, kuko ni ikintu nakunze kuva kera. Buriya impano yo kwigisha ni ikintu cyakiri mu muntu. Buriya udafite umutima wo kwihangana ntabwo abasha kwigisha abantu. Biba bisaba kugira ngo ufite umutima wo kwihangana. Rero iyo ubonye umuntu wabihugukiye akagufasha noneho gusobanukirwa kurushaho ibyo ufite, wumva ushaka gukora neza, biba byiza cyane. So nagiye mbonano bamfasha gutyo. That's how things went. Urumva ufite impano nyinshi gucuranga, kwigisha no kuririmba. Hari abantu benshi bajya bibaza icyo kibazo, nziko abantu benshi bajya bakibaza, nange ngiye kukikubaza. Mu izina ry'abadukurikiye, Kenneth, ni iyihe mpamvu ituma udakora indirimbo zawe ngo zisohore ngo tubone abandi bazicurange? Ni ikibazo cyiza, ariko njyewe mbifata gutya. Ntago buri kintu cyose kibaho mu gihe cyacyo. Suko impano ntayifite, impano ndayifite. Abari ukwandika n'indirimbo ndanazandika pe, ariko ntago igihe cyabyo cyari cyagera. Ntago urabyiyumvamo wumve kujya muri studio wenyine. Tujye tubona indirimbo nyinshi wagiye ufasha bagenzi bawe, wowe ubwawe ntibiraza? Ntago byari byaza, ariko vuba aha dutinze duhishiwe. Harya niko bavuga, ntagashije duhishiwe. Ako gaseke ndumva nanjye ndi mu bantu bakiteguye cyane. Utuguha umwanya wenda twabazaniye Kenneth nk'umuramyi, nk'umuntu ucuranga piano neza, nk'umuntu ufite ijwi ryiza, twamuzanye kugira ngo adutaramire abakunzi biwe batamuherukaga. Shilo TV yaravuze ati reka tubazaniye Kenneth ataramire abakunzi biwe ndetse n'abanyarwanda bose n'abadukurikiye bari hirya no hino, aba diaspora n'abandi bose. Kenneth, tuguhaye karibu. Murakoze cyane. Arankunda kandi anyitayeho umunsi ku wundi, njyewe ndamubona ntabwo ari byo numva nyabandi umunsi ku wundi njyewe ndamubona. Niwe nshuti yanjye ayindi ndutiriza indi, iyo mutabaje nareka kunyumva, abana nanjye mu bihe byiza ndetse n'ibibi. Chavu akakwicazanya
nibikoma ngoma ntabwo ari amabwire cyangwa ibyo nasomye ahandi umunsi kundi njyewe ndamubona arankunda Yesu niwe na undi utwuzuza Samaja bakwiye nkagira nijwi nk'iry'abamarayika ngo nshobore kuguhisha imwe ryanjye nk'uko byari Na usana Yesu, na
na usana Yesu najya nanirwa na usana Yesu na usana Yesu na usana Yesu najya nanirwa ni ubasha kudukura mu bihe nk'ibi na usana Yesu na usana Yesu najya nanirwa oh najya nanirwa najya nanirwa najya nanirwa najya nanirwa oh najya nanirwa oh najya nanirwa najya nanirwa mu bihe byose uwo mwami arashoboye na ndwara igeze imunanira na kibazo kigeze kimunanira uwo mwami najya nanirwa najya nanirwa najya nanirwa najya nanirwa najya nanirwa najya nanirwa yaravuze ati munyikoreza amaganya yanyu ni jye ubumva nk'abakiza ibikomere nk'abakiza ibibaruhije oh muze munsange uwo mwami ntajya nanirwa ntajya nanirwa Yesu ntajya nanirwa najya nanirwa wow ah ibintu byari biryoshye Kenneth Imana yo mu ijuru iguha umugisha utagabanyije kandi kwagurira imbago mbese ukomeze uzamuke ugere kure kuko ngiye sinzi gucuranga piano nanakoze mwakumva bivuga ako nareba kunakoraho nanyi mwiganye nkumva ngiye umwuka rwose ndafashijwe Imana yo mu ijuru umugisha watubwiye ko usengera muri Jubilee Revival Assembly uhamaze igihe kingana gute Jubilee nayigezemo muri 2011 ubwo natangiye gukora mu murimo w'Imana nta nubu niye message nitabagenera abashumba bawe n'abakristo muri rusange muri bibi message natanga ni imwe nuko Kristo aracyari ku ngoma Kristo aracyakora tumuhanga amaso tumutumbire kuko niwe ushoboye byose nta kimunanira yaravuze ngo yemwe barushye n'abaremereye muze munsange ndabaruhura nta wundi ubishoboye ibi byose usibye we wenyine ni ushobora kudushoboza gukora neza umurimo ni we wenyine udushoboza kubaho neza tutarwaye ni we wenyine udushoboza byose kandi ikiza cye ijambo yivugiye ntago rijya rivaho ridatinda ariko rigasohora watubwiye nkuko tubibona koko Kenneth ni umwarimu hari umuntu wakwifuza ngo kuba yakwiga gucuranga akaba yakwiga kuririmba ese abantu babyifuza urabakira ese bakubona gute wabibabwira wifuza kubyiga ashobora kuba yanyandikira kuri email yanjye kalisakenneth@gmail.com cyangwa se akampamagara kuri nimero yanjye 0787 87 0 7 kanonge nyisubiremo 0787 87 0 7 cyangwa se ukanyandikira no kuri Instagram Kalisa Kenneth Official
ugira na YouTube bakwiye mfite na YouTube channel ushobora unshaka ashobora kwira some videos mazimi simora Kalisa Kenneth hose ni Kalisa Kenneth hose ni Kalisa Kenneth wenda ushobora kuba hari umuntu ushobora kuba ari mu gihugu cy'abaturanyi na diaspora akifuza kuba yakwijya online nabyo urabikora eh nabyo njya mbikora naho ubwo no kwandika kuri email yawe tukavugana ibindi akeneye wenda nkaba namusobanurira mugiri ubuntu rero bwo kubona Kenneth hari benshi batari bamuherutse hari benshi bifuzaga kumubona twari twamubazaniye urumva ko kumubona biroroshye ntago agoye n'ukuri kandi Imana yo mwije gikomeze guha umugisha kukwagura ubwami bw'Imana no gufasha abandi nk'umuntu wenda ubona gospel iri hanze aha abanzi benshi urabazi ubona ihagaze gute ese ubona hari urwego yavuye naho igeze uyu munsi wa none yego ninishimwe wenda mfite ku mutima kuko ntago iminyumvire abahanzi benshi barafite mbere ariyo ubu ngubu bagifite abantu bumvaga yuko kuba kuba ya afite impano ibyo ngibyo ari ibintu bihagije ariko ubu ngubu ubona yuko abantu bamaze iminsi bahugukira gushaka no kumenya ibitakiri bya bindi gusa by'impano kuko buriya nta kintu na kimwe cyakidakeneye kumenya ngo gikorwa giti buriya kuba ufite umucanga n'amabuye n'amasima ntibisobanuye ko ufite inzu yuzuye ubukeneye rero kumenya ngo ese ibi ngibi ndabikurikiranya gute kugira ngo yanzu nyibone yuzuye so ndabishimiye Imana ko mbona muri no minsi biri kugenda bihinduka abantu bona bari kugenda hindura imyumvire ndetse n'umuziki warahindutse bya byose ufashe indirimbo yo muri bibiri cyangwa se 90 nakanga ukumva n'indirimbo y'ubu ngubu biratandukanye abari production nshimira cyane n'aba producer dufasha guproduce gusohora zino ndirimbo bakora bari mu kazi katoroshye ngerageza kubana nabi inshuro nyinshi nakora umurimo utoroshye gufata amajwi y'abantu bangahe ukayamixa uwabyishe ukamusubirishamo n'iki ntagara barakazi koroshye ariko bamara dufasha gukora ibintu byiza kandi biri kuri standard international Kenneth urumva ko arashimiye koko bajya vuga ngo abo bakwiye gushimwa tubashime Kinyarwanda sisikureba ariko kuko mujye mureka dushime kandi tunagaye ibitagenda neza nibi ubona we bitagenda neza muri gospel wenda wagaya washimye ariko uryo ushimye abari n'icyo kagombye kugaya simvuga yuko nagaya ahubwo ni nka message nabahereza nuko nta kure habaho wari wagera buri etape yose yirangije abariho indi etape ubukwiriye kujyaho making sure yuko utarekeraho ngaho umunyabwenge yaravuze ngo wibwira kwazi nta na kimwe ahubwo abazi buriya iyo ugeze hano wumva yuko ugiye gushingira kuri experience wari ufite ubugeze ahantu habi cyane ubugeze ahantu pfuye ndabyibuka kera araka nabwo ari kera cyane nka 2011 mama pasteri wacu Julien negeze gutanga example igimpereza gukomera cyane ndetse na ni motivation cyane yaduhereje example y'ikinyenzi ikinyenzi iyo kiri kuzamuka ku rukuta ubona gifite attitude ikomeye cyane kabisa ubona kiriweze kugera ahantu hakomeye ariko iyo kigeze hejuru kikagonga kiranuka kikagusha umugongo kigwa nabi ubwo nyine iyo kigize ibyago baracyakandagirira cyagira Imana ubwo kigusha indanyeye kigakomeza urugendo so ntitushingire cyane ku mpano zo dufite gusa dushakishe kumenya ariko nanone tumaking sure yuko Kristo ari we ubaye fondateur w'ibyo dukora fondation y'ibyo dukora ibe Kristo dukuringe down Yohana abivuze neza ngo akwiriye gukuzwa njyewe nkacishwa bugufi tumugire uwa mbere twige dushake kwiga dushake kumenya ibindi byose Imana amaze kubitanga Paulo nawe yivuze neza mu Befeso igice cya 2:4 ngo yaduhere imigisha yose muri Kristo Yesu imfatiro zisitarabaho femu yarayiduhaye nari femu mwifuza niba ari ubutumwa bwiza kumenyekana kure cyane yamaze kubitanga byose twege gusa tumutumbire Kenneth turagushimiye cyane ugikurikira indi biganiro bya Shilo TV nicyo abwiye abantu badukurikiye nicyo abwira ubuyobozi bwa Shilo TV muri rusange
Bera byose ndatangira mbashimira cyane kwa mwarantekereje mukantumira kuko hari abantu benshi cyane mwari gushobora kwa mwatumira ariko kwa mwarantekereje ni ikintu cyo kubaha cyane mwarakoze kuntekerezaho ikindi kintu mukomeze mukurikirana ibiganiro bya Shilo TV kandi ababishoboye uko bishoboye kubyibutse mukomeze mubasengere ubishoboye kugira ngo agire icyo contribute agikontribute kuko ntago nkunda rino jambo abarokore benshi dukunda gukoresha rivuga ngo Imana iguhe umugisha umugisha Imana yahize muri twebwe niyo umuntu agwesheje umugisha akora mufuka umuhesha umugisha wende umugisha nawe uvuge ariko abishobora bagira icyo contribute wangu bajya bababaza ama konti ashaka kuba ushaka kugira ikintu na contributing agashyiraho ariko ni umugisha ukomeye cyane kuko ni chano imwe muri chano nyinshi cyane zivuga ubutumwa bwiza kandi abantu baranyunyotewe barabukeneye mu gihe nk'iki ngiki turagushimiye cyane Imana mwijuru guha umugisha kwitwa njye kugukenera no kuri zongera twitabe uze dutaramire noneho neza neza dufite umwanya uhagije Imana mwijuru guha umugisha ndagushimiye wowe warudukurikiye nkuko Kenneth yavuze washobora guhesha umugisha Shilo TV nkuko twaje kugira ngo tubaheshe umugisha nakongera nkabaha nimero no hasi ziriho ni 0785222222 no hasi muri commentaire wazibonamo ukibuka gukora like subscribe ndetse na share n'ukuri mana mwijuru baho umugisha ndabakunda cyane reka dusoze Kenneth abasengera Imana mwijuru baho umugisha Data tugwa icyubahiro kuri mwiza tugwa icyubahiro kuri uwera ukiranuka tugushimiye ko waturemeye byinshi ukabishyiraho umwami kugira ngo umwami byuzuze umugambi wari waragenye data ngami ngo buri wese abashe kugendera mu tugushimiye ko atugize abana bawe tugushimiye kwagakiza watanze ndetse ngami tugushimiye ku bwa Shilo TV data ngami waduhaye nka platform imwe iduhereza itunyuzamo data ngami ubutumwa bwiza kugira ngo benshi abashe ngami guhembuka imitima ya benshi bashe guhembuka data nkomeje kwisabira umugisha abayobozi bayo abakozi bose basabiye umugisha kugira ngo mukomeze ubagure ukomeze wigaragaze muri byose ndetse n'abanyarwanda bose badukurikiye abari abari naha ndetse n'abari hanze data nkamubahereza umugisha ubahereza nkami kwaguka muri byose nko kwavuze ngo uzaha umugisha imirimo amaboko yacu abadafite imirimo data nkamuyibahe ndetse mwami Yesu Kristo n'abarimo barakora ubahereza nkami kunguka muri byose Yesu Kristo kuko ubwami n'ubushobozi n'icyo bari byakuvuba n'iteka ryose Amen. Amen.